kusa nizamaba sisawe umureu wanda kopate kepanishe munyakire kanunishe mumabaro wawe dashe mukiza kani dashe rukoni pichoni faje kusa nizamaba sisawe Para ti,
I couldn't say names. Data wera mwana yacu wongera gukiranuka kose tugarutse imbere ubwiza bwawe turagushimira data ibyiza uburenzi bukomeye ubana natwe turagushimira ukuntu twitaho ukajya kuturengera ukatumya kutuyobora mu nzira gukiranuka ukatwongera umucyo ndetse data tukarushaho kugira dusobanurira kugira ngo dushobore gushikama mu byera badushinze muri aka kanya data rero ubwo turi imbere y'ubwiza bwawe kugira ngo twongere tujuje gusobanukirwa dusobanukirwe n'iki cyaha tugomba kwikiza icyaha tugomba kuzana imbere y'ubwiza bwawe data kugira ngo tuhanagurwe turagusaba kugira ngo uduhe gutera intambwe yo kwishyira mu maboko yawe intambwe kora twinira twumva ko twagomba kwanga icyaha n'igisa n'ikibi cyose wino data ubidushoboze tuzi ko tutabyishoboza nk'abana b'abantu uduhindure imitima yacu ibe mishya tugire ubuzima tugire ubugingo buva muri buvi wawe bityo dushobore gukiranuka kristo umwami wacu uyu tube hafi kandi umuturengere umwanzi ntagire aho yamenera na gatoya abamarayika batube hafi batubere uruzitiro baturinde batubere ingabo zitubaha zizihora zitukingiye turagusaba tukwinginga ngo nabo bene data bari tantane impande z'iyi si bakurikira ibi byigwa abo tujye kwigana ikigo nabo bose data babone imigisha iwawe uzi data wahe bakwiriye bashobore guhagarara aho bari mu mpande zabo aho bari mu bihande barimo urumuri rwawe data rurusha kumurika ariho runyuzeho ibyo data bigasabira ariko nanjye nisabira data kugira ngo rusheho gushikama mu byera waduhaye nakwinginga uze ari we uyoborera amateraniro umuze w'ikigo wacu yose zitusa tukwinginga data amen. Ndabaramutsa mu muri kudumukiye kuri Facebook imbarabaze z'ubuntu zigumye kubana namwe igihe byose nizere ko aho muri amajyaruguru y'Uburayi mumerewe neza namwe Imana igumye kubafasha uko rero tumaze iminsi nyine turi kwiga ikigwa cyerekeranye n'urubanza nubwo twafashe igihe gihagije koko turi kugeza ku kigwa kibanziriza cya nyuma kigwa ngira ngo turebe kirusheho gutsindagira no kubyerekeranye by'icyaha icyaha cyatandukanije Adamu n'Imana icyaha kidutandukanya n'Imana icyaha kitwangiza icyo nicyo ngira ngo turusheho kugisobanukirwa maze mu bundi ya nzira twabonye ubushize inzira y'agakiza uburyo twabonye ko ubuturo bwera ari ikigisho ari ishusho Imana yatanze kugira ngo dushobore kuyigiraho tubone ukuntu dushobora kuba abakiranutsi dusobanukirwe neza n'umurimo umucunguzi wacu Kristo wadukorera nibibe gusa kuvuga ngo Yesu n'umwe yatubereye igitambo Yesu n'umucunguzi ariko tugomba gusobanukirwa neza n'uburyo icyo cyaha cyatubase dushobora kukishobora kutuvaho tubifashijwemo na Kristo nizo mpamvu ikigwa nshatse kugira ngo nibuka kajya tukireberaho kandi kirusheho kutwereka neza iyo ntambara turwana maze mu minsi iri imbere ubwo tuzakomeza ku bindi byigwa tugeze aho turi kureba amateka y'itorero aho tugeze ibirebana n'urubanza muri kiriya kigwa kireba uko tuzi ko inshingano twahamagariwe yo gukora itashobojwe uko bikwiriye kandi iyo nshingano none ikaba ikiri imbere yacu cyane cyane aba tugeze muri iki gihe turi kubona ko igihe kiri kurangira koko ni ukuvuga ngo aba turi mu gihe cya nyuma dufite inshingano ikomeye cyane yo kugira ngo turangize umurimo twahamagariwe wo kugeza
rugutanga umuburo heruka gutanga umuburo wanyu nuko rero dusanzwe tubigenza abari kugurikira kuri Facebook ubwo muraza kubona amashusho nyuma amaze kugwa video birangiye ubwo turagumya kugenda nuko bisanzwe nyuma yago murabona muza bara amashusho muzabafasha ramwe kugira ngo mushobore kurushaho kwimbika mu kibwa kuko ibyigwa n'ubundi ntabwo mba nabahaye byose mba nabageretse imirongo gusa nashobora kubereka icyerekezo kugira ngo namwe aho muri mufate umwanya munini uhagije kugira ngo mushobore kwiga namwe umusobanukirwa ubwanyu mu rubiri cyo umwuka wera uba utumurikira utwereka utwigisha namwe bashobora kuba wakomeza aho muri mu mpande zose iki kigo rero nuko partage écran ikigwa ni cya 10 numva nyuma ya gice kiri cya 10 zagitsure kigo kimwe gusa twatoranyije ikigwa cyerekeye n'igihe cy'urubanza ushe twakonye no kuntu ubuturo bwera ariyo nzira y'agakiza ikaba izingiro cyangwa se ishingiro ryo gutungana kwacu ubone turagira ngo turebe kwanga icyaha niko kubaha Imana ubutumwa bw'amagwa wa marayika batatu ariwo butumwa buheruka ubutumwa bwiza tubona kuva mu itangiriro cya gatatu murongo wa 15 ubutumwa bw'amarayika batatu agati ariko gace ka nyuma kubera icyo bavuga kuri gace ka nyuma nuko ubutumwa bw'amarayika batatu ari uriya mucyo bugorozi uri gutegura abagomba gutanga umuburo wanyu werekeranye n'urubanza nizo mpamvu amagambo watubwira ayo magambo akomeye atubwira ngo mwubahe Imana muhimbaze kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye ni ukuvuga ngo uwo mucyo w'ubugorozi duhabwa umucyo w'ubugorozi wa nyuma utegura abantu bagomba kurangiza umurimo uwo mucyo w'ubugorozi wabaga uri kuhamagarira abantu byerekeye n'iby'urubanza kandi wongera kwereka abantu yuko nyuma y'urubanza igihe cy'imbabazi kizaba kirangiye ni ukuvuga ngo ya ntambara yatangiye kuva mu gitangiro ku gihe cya Adamu na Eva nayo izaba irangiye amateka y'isi azaba ari kurangira amateka y'itorero azaba ageze ku iherezo ryaryo ni ukuvuga ngo Kristo azaba arangije umurimo mwubahe Imana nk'uko tubibona muri cya gice cya 14 cyangwa 17 nuko tuvuga ku murongo wa 6 tuvuga ngo ukombona amarayika wundi aguruka aringanije ijuru afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ngo wabubwira abari mu isi bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'amoko yose avuga mu ijwi rirenga ati nimwubahe Imana muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye muramye yari mu ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko ibyo kubaha Imana no kuyihimbaza nibyo nanone twabona cyo kwanga icyaha n'igisa n'ikintu icyo cyose niho ushobora gutunganira Imana no dushobora kubaha Imana nk'uko twabibonye rero nuko twabonye ko turi mu gihe cy'umunsi w'impongano umunsi ukomeye uwo munsi w'impongano umunsi ukomeye twabonye yuko ari uba ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 7 uwo munsi w'impongano ariko twabonye yuko umutambyi mukuru aba yagiye ahera cyane agiye gusabira imbabazi ubwoko bwose kugira ngo kuko iherezo ryari kurangira kugira ngo imbemerwe n'Imana ariyo cyo nari wo murimo Kristo ari kudukorera wa nyuma wo kugira ngo dushobore kwemerwa n'Imana yacu ubu turi mu gihe rero koko cy'umunsi ukomeye w'impongano mu gihe cy'imihango yo ku munsi w'impongano yakorwaga mu buturo bwera bwo ku isi
iyo umutambyi yabaga ari guhongerera ubwoko bw'Abisirayeli bose basabwaga kubabaza imitima yabo babinyujije mu kwihana ibyaha no kwicisha bugufi imbere y'Umwami Imana kandi wabaga atabikoze yacibwaga mu bwoko bwe icyo gihe wabaga atarihanye wabaga atifatanyije n'abandi ngo abari kwigusaba Imana ngo ari Yesu asabe Imana kwera kugira ngo ibyaha bye byose bihanagurwe bagira ngo babibutse ibyaha bitabo byo mu ijuru yuko hari igitabo cy'ibyaha kandi ko icyaha cyose cyaba cyarasigaye kitarihanwe icyo cyatuma bigenda bite gituma n'ibindi byose byakozwe bitibwa kuri bikajugunywa maze amazina ry'umuntu rigahanagurwa mu gitabo cy'ubugingo yirahanagurwa mu gitabo cy'ubugingo ni ukuvuga ngo uwo muntu abagiye kurimbuka nk'aba bandi bose bazarimo zazitiye zemera n'ijambo ry'Imana na gatoya ubwo nawe agiye mu mugabane wabo kuko tuzi ko nta mugabane wo hagati uriho hari umugabane w'abakiranutsi abandi ni abakiranirwa abakiranirwa ntabwo ari ko ari abakoze byinshi cyangwa bikeya oya na gatoya katihanwe gatuma umuntu agenda akaba muri uwo mugabane w'abarimbuka kandi icyo uzumva rero babisaba kugira ngo noneho kuko ngo uwo muntu yabaga atari atihanye bikwiriye yakurwaga mu mugabane w'ubwoko bwe ibyo urumva ko biri kwereka neza yuko icyo gihe cye igihe cya nyuma nabwo uzaba agitihanye no kuvuga ngo azakibakora ntabwo azashobora kuzagira ati ntashobora kuzaba mu mugabane w'abaragarwa na Kristo mu buryo nk'ubwo muri iyi minsi mike isigaye igihe cy'imbabazi abantu bose bifuza ko amazina yabo adahanagurwa mu gitabo cy'ubugingo bakwiriye kwibabariza imbere y'Imana batewe agahinda n'icyaha kandi bafite kwihana nyakuri bakwiriye kwimira bakisuzuma mu mitima yabo gicyo icyo gihe nicyo turimo urabona ko ikibazo igihe kuva mu mwaka w'1444 ubwo twayibonye ko ari cyo gihe cy'urubanza cyatangiye ko aribwo none ibyamagambo ibyacu byose biri gusuzumwa byatangiye gusuzumwa mu ijuru ariko nk'uko twabonye ko ngo bahereye ku bapfuye no kuba abantu tubanjirije ibisekuru byatubanjirije no kuba ngo guhera kuri Adamu noneho kwe kazagera kindi kazagera kuri natwe bazaba bajya bariho muri iki gihe cya nyuma kuko ndavuga amadosi yacu nabo akabagerwaho hanyuma rero turi kubona ko ngo ni ukuvuga ngo igihe cyose turimo muri ubu ngubu tugomba kuba twibaza tuti mbese dosiye yacu mbese amazina yacu aracyanditswe mu gitabo cy'ubugingo ari cyo gituma n'abatuvuga dusabwa ngo duko dukwiriye kwibabariza imbere y'Imana dutewe agahinda n'ibyo dukora n'icyaha nizo mpamvu no kugira ngo impamvu ikigo nyine turi gutsindagira cyane icyo kintu kigomba kudutera agahinda ni igiki ni cyo cy'icyaha mbese twamenye icyaha dute mbese ikintu cyose icyo dukoze nibuka ko imibereho yacu yose ibyo dukora byose twabonye uko ngo bigenda bite biba biri mu bitabo byo mu ijuru hari ibijya mu bitabo cy'urwibutso ibijya mu gitabo cy'urwibutso ni bya bindi byose by'Imana ishima cyangwa ryiza ariko noneho ibidashimwa byose ibyo byose bikajya mu bitabo by'ibyaha ni ukuvuga ngo icyaha ikintu cyose kitari mu gukiranuka kiba cyiswe icyaha nizo mpamvu tugomba turi gusobanukirwa n'ikintu none tuba tugomba gusobanukirwa no gukiranuka uko ariko umurimo w'urubanza nurangira n'igihe cy'imbabazi kizaba nacyo kiri kurangira umurimo w'imbabazi nurangira umurimo w'urubanza nurangira n'igihe cy'imbabazi kizaba kirangiye kuko nibwo Kristo nk'umutambyi mukuru ngo azahaguruka imbere y'intebe y'imbabazi akaba bigezeze agahaguruka imbere y'intebe agahaguruka akavanamo imyenda y'ubutambyi akavuga ati byose birarangiye ayo magambo twayabona muri Danyeli igice cya 12 uyu muntu wa mbere
kugira kwa gatatu ndayahamagamaga mu bakira cha kugira ngo yatsindagire kandi bari kunkoresha nda aya magambo nuko ndiho ku murongo wa mbere bari kugira ngo bekare ko ndasome ndagira cyane cyacu na kabiri umurongo wa mbere kugira kwa gatatu dusome magambo twihuta kugira ngo adufashe kureba akantu kintu gikomeye kitwereka ko icyo gihe igihe cy'urubanza kirangiye uko bizagenda batwira ngo nuko maze icyo gihe Mikayeli wa mutwara ukomeye ujya ahagarikira abantu bawe azahaguruka hazaba ari igihe cy'umubabaro utigeze kubaho uhereye igihe amahanga yabereyeho ukageza icyo gihe hazaba ari igihe kigeze gite tuzaba tugiye kwinjira mu gihe cy'umubabaro utarigezwa kuva igihe amahanga yabereyeho yose ubwo Kristo azaba arangije umurimo we noneho tugaragara yuko ngo nuko icyo gihe abantu bawe bazaba banditswe mu gitabo baza rukorwa icyo gihe Kristo nagaruka arangije umurimo we wa murimo w'urubanza urangiye abo ngabo bose bamazina yabo azaba akiri mu gitabo cy'ubugingo abo ngabo bazagira bate abo bazarokoka icyo bishatse kutubwira yuko ngo abo ngabo bazaba bagize bate niba abandi bazaba nta cyaha cyasigaye cyanditswe mu bitabo byo mu ijuru umurongo wa kabiri baratubwira ngo bo kandi benshi muri bo bazaba barasinziriye mu gitaka bazakanguka bamwe bazakangukira ubugingo buhoraho abandi bazakangukira gukorwa n'isoni no gusuzugurwa iteka ryose abo n'abazaba barapfuye nabo bamwe nyine bazazuka kubera ko ibyabo bizaba byaragaragayeho yuko basinziriye ari abakiranutsi mwibuke amagambo twabonye yuko ngo imibereho yacu tukezwa tukajyanwa mu gutunganywa muri nzira yo noneho ngo icyo Imana ibishaka ni ukugira ngo n'iyo twanasinzira ariko dusinzire turi abakiranutsi ni ukuvuga ngo dukenyeye amatabaza yacu yaka noneho mu kigero n'abantu bagabo bakaba bazagira bate bakazazukira ubugingo buhoraho ku murongo wa gatatu wariwo ndi kujya ngo kandi abanyabwenge bazarabagirana nk'umucyo wo mu isanzure ry'ijuru n'abahinduriye benshi kuba abakiranutsi bazaka nk'inyenyeri iteka ryose aha ngaha byongeye kugaruka ku tsinda ngira ngo twabonye yuko ngo ba bandi ngo bazaba baragize bate bazaba barazanye abandi barahamagariye abandi kuba abakiranutsi ngo babonaho bazaka nk'inyenyeri mwibuke amagambo twahoranye ryo gushize tubona ko ngo buri wese afite umuntu ashobora gukiza kimwe n'uko nanone hari uwo ashobora kurimbuza ashobora gutuma arimbuka kubera ko batagize ati tuba tutakoze inshingano tuba koze ikwiriye ni ukuri umurongo wa mbere tuvuga ko ngo nubwo mu cyo gihe abantu bawe bazaba baranditswe mu gitabo cy'ubugingo aho bazarokorwa icyo gihe kigenekera azaba arangije umurimo we igihe umurimo w'urubanza w'igenzura uzawurangiye iherezo ry'abantu bose rizaba ryafatiwe umwanzuro iherezo rizaba ryafashweho umwanzuro uyu mwanzuro uzaba ari ubugingo buhoraho cyangwa ari urupfu igihe cy'imbabazi kizarangira mbere ho gato yo kuboneka k'umwami wacu Yesu mu bicu byo mu ijuru icyo gihe cy'imbabazi turi kubona igihe cy'urubanza nirurangira
hazaba igihe cy'imbabazi nacyo kiri kurangira igihe cy'urubanza kirangiye nibwo Kristo na hazava azavana imyenda y'ubutambyi azaba atagishobora kongera kuvuganira uwo wese kuko bizaba byarangiye imyanzuro izaba yamaze gufatwa noneho ibyo ngibyo ngo bizaba bigiye gukurikirwa n'uko Kristo agaruka mu byahishuwe ubwo Kristo yarebaga ibizaba icyo gihe yaravuze ati ukiranirwa agumye akiranirwe uwanduye mu mutima agumye yandure umukiranutsi agumye akiranuke uwera agumye kwera dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze mu byahishuwe kuri igice cyawo cya 22 umurongo wa 11-12 naho ayo magambo tuyabona yuko ubwo Kristo nyine azabuga azaba arangije umuntu azavuga ngo ukiranirwa azavuga ngo azamubye kiranirwa ko nta kindi kizagishobora kumukorerwa kindi bizaba byarangiye ni hahandi turi kujya mu tsirayiro kuko ngo imbabazi zizaba zamaze kurangira umurimo Kristo dukorera uzaba wamaze kurangira uzaba yereje ko bizaba byarangiye kuko imyanzuro izaba yamaze gufatwa ni ukuvuga ngo ukiranirwa azagumya akiranirwe umukiranutsi naho uwejejwe azaba yejejwe ni hahandi batubwira yuko muri iki gihe none turimo cy'urubanza ariko ngo abo bana b'Imana abo ngabo bazaba bari gushyirwaho iki bari gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana ihoraho aricyo ko kwerezwa umurimo kwerezwa ubugingo bagashyirwaho icyo kimenyetso bakaba bamaze kugera ku rugero rukwiriye badashobora gusubira inyuma ibi nkunda kuna kubigereranya nakunda kubwira nka bamwe abajya biga ibintu bya za fizike n'ibyo ukuntu batubwira bati hari ukuntu nk'icyogajuru bagiteye mu kirere hari igihe cyo kiri kuzamuka kiba gifite kuba cyakongera kigahubuka kikaba cyagwa hasi ariko noneho hari ahantu kigera iyo kimaze kuhagera nicyo gishobora kuba cyagaruka kundi cyo kirakubye kikagenda niho hahandi ya moteri babagishyizeho iba yagiye ikizamura cyane ibirangije umurimo wayo ahubwo iyo moteri ikongera ikagaruka ikamanuka ikaba yarangije umurimo wayo noneho cyo kikagubye kikagenda hejuru kuko ntabwo kiba gishobora kongera kugaruka mu gifaransa ni byo batubwira nubwo kiba cyamaze kurenga icyo bita force de pesanteur ni ukuvuga ngo isi ntabwo ishobora kuba yayikongera kugikurura ngo kibe cyagwa hasi ahubwo kiragumya kikagenda natwe rero mu mibereho yacu ngo abo ngabo bamaze kugera kuri urwo rugero ni wa wundi aba yamaze kugera ku rugero ashobora gusubira inyuma by'idashoboka niho nk'urugero twajya tubona wo ku cyerekeye nk'igihe cy'intumwa niho tubona yuko ngo intumwa muri kirageza zimaze gusukirwa umwuka wera kiriya gihe Petero na Yohana baramurikizaga ikirema cyabaga imbere y'urusengero hariya bari baramaze kugera ku rugero ntabo niho Petero undi waragize ubwoba utarashoboye guhamya Kristo imbere y'umuje imbere y'urukiko baba bavuga ati uyu nawe wari kumwe na Kristo ahubwo ati reka data rwose muri kumbeshyira ariko icyo gihe rero yarahagurutse agira ati arahamya kandi yarakomeje igihe cyose nuko icyo gihe bamaze guhabwa izo mbaraga abo nibabane n'ubundi badafite gusubira inyuma abo nibo bashaka kuzagera nyine bagahamya Kristo abo mva kwa kuri none twabonye ba bagenzi ba Daniyeli bemeye kuvuga ati turemera dupfe uwo muriro turawujyamo nubwo Imana yacu itadukiza uwo muriro turawujyamo ariko ntabwo twagira dute ntabwo twakora icyaha ntabwo twakora ibidakwiriye abo ngabo ngo bazamaze kugera ku rugero nk'urwo ngurwo niho nyine ngo abo ngabo bazaba bamaze guhabwa imbaraga ni cya kimenyetso uri kubona tubona ko ngo abo bazaba badashobora gusubira inyuma nibo bazaba bashobora kuba ubundi guhangana n'igihe kuzahangana n'inyamaswa n'igishushanyo cyayo noneho ndetse uguhamya kwabo bikazaba imbuto z'umusemburo ushobora gukiza abandi nanone bazaba batari barasugize basobanukirwa n'iby'agakiza batarigize basobanukirwa niyo ntambara iri hagati ya Kristo na Satani abo bandi bose bari babibere mu by'isi batirya basobanukirwa kuko icyo gihe bazahita basobanukirwa bavuge bati
koko bya bintu twabwiwe koko turabibonye nuko ukuri ukuri guhagaze bazahita babona ko iyo ntambara ya Satani bo kuriho bahita babona yuko ko hari ijuru bagomba guharanira ndetse bahita basobanukirwa neza yuko hari akaga bagomba kugira bate bagomba guhunga icyo kaga tugomba guhunga kwanga icyaha nicyo turi kurwana nacyo nicyo twita ko ari icyaha nicyo dushaka kwita ko ari icyaha ndagira ngo bira bintu twize hari atwarebaga ibyerekeye na biriya bitabo byo mu ijuru ubwo turi kubona neza yuko ibitanditswe mu gitabo cy'urwibutso nkuko twabonye ko ubuzima bwacu bwose bwandikwa byaba ari ibyo dukora n'ibyo dutekereza byose birandikwa nta na kimwe gishobora guhishwa ubwo ni ukuvuga ko ibyo ngibyo ibitanditswe mu cy'urwibutso ibyo byose bijya hehe bijya muri ibitabo by'ibyaha ndagira ngo mbibutse niba nabwiraga nti ntabwo niba tujya kuvuga ibyaha ntabwo duhita tureba gusa kuriya tuvuga amategeko y'Imana uko ari icumi niho nongera kubibutsa nabwibutsa nabwira nti none niba hakora amategeko icumi yatanzwe ku musozi wa Sinayi igihe ubwoko bw'Imana bwari buri kuva mu barwa mu Egiputa none se ababayeho mbere y'ubwoko yuko ababayeho mbere y'ubwoko bw'Isirayeli ababayeho mbere ya Yakobo ubwo ndetse no guhera kuri Yakobo na mbere guhera kuri Yakobo n'abandi bamubanjirije bose ndetse tukagera kuri Adamu bo babaga bagendwa n'aya mategeko yanjye niyo nitureba neza niho dusanga yuko icyaha ikintu cyose kinyuranye n'ubushake bw'Imana icyo cyose kinyuranye n'ubushake bw'Imana kibaye icyaha ndinaho nongeye kujya amategeko cyangwa tuzajya tubirebe tuzajya tubigarukeho numva tuzajya bigenda tukongera tukabyiga neza ni uko amategeko icy'Imana cyose duhaye iri jambo ry'Imana Bibiliya dufite yose nta ibyanditsemo byose bisa bigenda biduha amahame tugomba gushingiraho y'ubuzima bwacu kudashingira kuri aya mahame bitubera icyaha ibukara amagambo muze gutsindagira cyane ari mu baro mu gice cya 15 mu rwa kabiri tubwira ngo buri wese abere mugenzi we inyunganizi buri wese yumva agomba gufasha mugenzi we iryo naryo ni itegeko iryo tegeko ari kuvuga ngo niturise sinzi tugure ibintu dusesengura tuzasanga ari ahantu rihuriye no muri aya mategeko icumi niyo twabonye uko nanone Kristo nanone watubwira ngo abamwe ndetse n'abenshi nko mu kiliziya ya gatolika bakora kuvuga ngo amategeko ni amahe ngo itegeko ngo nimba ngo ni amategeko abiri gusa ukunda imana yawe asiga kuwundira mugenzi wawe ariko ubwo ni ukuvuga ngo ya mategeko n'ubundi ko ari icumi ane ya mbere n'ubundi arebana n'imibanire yacu n'imana noneho andi atandatu akarebana n'imibanire yacu na bagenzi bacu ni ukuvuga ngo y'ubundi byose n'ubundi birongera bigahora bikemura aho ngaho ni ukuvuga ngo noneho ikigiye kuba icyaha byose tuba dufite mu byanditswe umucyo wose duhabwa Imana iba yawuduhaye kuko hari impamvu kandi ifite ahantu iri gushaka kutugeza niba tuwanze tugashaka kwikorera inzira zacu ubwo ndagira mbibutse ku byari byabaye kuri Kayini we Imana yari yamubwiye yari bari barahawe ikigo n'umuvandimwe abeli bari barahawe ikigwa n'ababyeyi babo babwira yuko ngo bagomba kujya batambe nabo ibitambo biva amaraso kuko ayo maraso yabagashushanya igitambo cya Kristo umucunguzi wabo ngo ibyo Imana yari ngo twabibonye twabonye ko Imana ngo yari yaratanze ikigwa kugira ngo bagire kwizera kandi bahore batekereza bibuka yuko hari umucunguzi uzaza ariko Kayini yabigenza ate aravuga ati kugeze cya kigo wa muti Imana yashaka kugira ngo iryo somo ashaka kugira ngo bamenye barisobanukirwe kuko kayi kuri Kayini byabazaga nta kintu mubwiye cyane aravuga ati kuki se none ahubwo nta nakwizanira n'ibyo nahinze nkaba aribyo ntamba ubwo no kuvuga ngo agiye kugira ati ikigo Imana yatanzeho kugira ngo kirusheho kububaka Kayini yashatse kwizanira izi ntekerezo urumva ko izo ntekerezo ari kwizanira ari kuva kandi ari Satani uri kuzimwongorera biramuviramo icyaha
Ureke rero turere gatoya niki twita ko ari icyaha amagambo tubona atugira ko kwigomeka kose kuba icyaha iyo dusomye muri Yohana urwambere rwa Yohana igice cya gatatu umurongo waho wa kane kutibagira no kujya kwa munani ariko aranga kure tubitwagira ko turagira kwa kane gusoma munani naho agaru tubona kwa hane n'abatubwira yuko ngo umuntu wese ukora icyaha aba agomye kandi icyaha nibwo bugome icyaha bwo bwanga mu icyo twakwita icyaha iki kintu cyamere tubonye nuko ngo ukwigombera gukora iko kose kugiye kuba kuba icyaha muzi yuko uyerekaniwe gukuraho ibyaha uwo ngo bavuga ni Kristo muzi yuko Kristo yerekaniwe gukuraho ibyaha kandi nta cyaha kimuri bo umuntu wese uguma muri we ntakora ibyaha umuntu wese uri kumwe na Kristo wa wundi wemeye kugira gute wemeranye kugira ni sano na Kristo uri muri yanzira yo kwezwa no gutunganywa no kuvuga ngo nta cyaha kigira gite kigaragara uko byose Kristo aramusabira byose biganaho umuntu wese ukora ibyaha biba bigaragara ko ntiyamubonye kandi ntigeze amumenya no rero Yohana yavuga ati bana bato ntihakagire ubayobya ukiranuka niwe mukiranutsi nk'uko Kristo nawe ari umukiranutsi abo bose bemera gufatana mu ntoki na Kristo bakagendana abo ngabo baba abakiranutsi yo urwa mbere rwa Yohana rero ku gice cyawo cya gatanu umurongo wa cumi na karindwi hari amagambo atubereka yuko ngo gukiranirwa kose ni icyaha aha ndagira ngo mbibutse yuko twabonye ko ngo imirimo yo gukiranirwa yandikwa mu ruhande rw'ibyaha ariko imirimo yo gukiranuka iyo byose by'Imana yemera ibyo ngibyo bikagera mu kintu ngiye mu gitabo cy'urwibutso duhere ku murongo wa cumi na gatandatu duhere aho duhera urwambere rwa Yohana igice cya cumi cya gatanu duhere ku murongo wa cumi na gatandatu baratubwira ngo umuntu nabona mwene se akora icyaha kitari icyo kumwicisha nasabe kandi Imana izamuhera ubugingo abakora ibyaha bitari ibyo kwicisha hari icyaha kicisha si cyo mvuze ko agisabira gukiranirwa kose ni icyaha nyamara hari icyaha kiticisha tuzi yuko umuntu wese wabyawe n'Imana adakora ibyaha ahubwo umwana w'Imana ahubwo umwana Imana yabyaye amurinda kandi wa mubi ntamukoraho uwo nguwo wabyawe n'Imana twabyawe ubwa kabiri twuvuga ngo twagiranye isano na Kristo twanze icyaha tugiranye isano na Kristo kubyara ubwa kabiri tuba ngo tugiye kugira ubundi buzima bushya muri ubwo buzima mukeneye watubwira ko ngo Kristo noneho icyo gihe we arinda abo ngabo babyawe n'Imana abo ngabo arabarinda ku buryo uwo mubi ariyo sekiri satani ntashobora kuba yayigiraho uruhare na gatoya niba atazagiraho uruhare rero abo ngabo ntashobora gukora icyaha none n'abatubwira ngo umuntu nawe ahanga niba twereka yuko ngo hari muri ibyo byaha bibaho hari icyaha ntabwo ahanga ariko byo tubireba aho batubwira ngo hari icyaha kicisha n'icyaha kiticisha iya icyaha kicisha cyangwa icyaha kitababarirwa ni cya cyaha umuntu ashobora gukora yakigambira icyo noneho akanga umucyo Imana imuha ni ukuvuga ngo yanze kugirana isano na Kristo uwo nguwo biba bigoye nyine kuvuga ngo aba yanangiye umutima we umutima we ugiye kuba igihanda ku buryo adashobora kugira ate adashobora gutunganira Imana ntabwo yemeye kwiyegurira Imana umutima we ni ukuvuga ngo umwe n'uwo nguwo ni wa wundi nawo usanga uvugwa yemeza ko ibyo Kristo umurimo Kristo ubwo bushake Kristo ari gushaka kumugirira kugira ngo abucungure
uwo bitera umugongo ndetse n'ibikorwa byiza byose byagombye kumugirira akamaro akabyanga avuga ko ari ibya Satani. Nuko murabona ko ngo imirimo yose gukiranirwa iba ibigiye kubera umuntu icyaha. Noneho rero kandi ikindi tugomba kubona ni uko ngo ibintu byose impumeko yose cyangwa se imigambi yose imigambi cyangwa se inama zose dushobora kuba twayikoreye twashaka gukora zidahuye n'izitavuye mu ijambo ry'Imana, izo nama nta handi ziba zivuye, ziba zivuye kwa Satani. Izo nama ni uko tubona mu rwa mbere rwa Yohana ku gice cya gatatu umurongo wa munani n'insimbutse gatoya ntizibasomera, niho batubwira ngo ukora ibyaha ni uwa Satani. Umuntu ukora ibyaha ni uwa Satani. Kuko tumaze kubona iki, bagira ngo ahangaha tujye twongera gusura za nzira ebyiri turi kubona. Twabonye uko hari inzira ebyiri, hari abagenda mu nzira Kristo ayoboye bamwemera, abo ngabo nibo tubonye badakora ibyaha, abo ngabo nibo bavuga babya bwa kabiri, abo ngabo nibo bagira n'isano na Kristo. Isano muri iyo sano akabaramo kwezwa no gutunganywa. Ariko noneho hari abandi none bameze bameze nka Kayini bishakira intekerezo zabo, abo ngabo bo bagira bate bagenda muri uwo mugambi, imigambi yabo iyoborwa na Satani. Noneho ngo akaba akagira ate, akagwa mu byaha agashayisha mu byaha. Uwo ngo rukora ibyo ngibyo aba ari uwuki? Aba ari uwa Satani. Kuko uhereye mbere na mbere Satani akora ibyaha. Ibyo umwana w'Imana yerekaniwe n'ibi ni ukugira ngo amareho imirimo ya Satani. Kristo cyo yaze ni ukugira ngo imirimo ya Satani yose yihanagure muri twebwe, noneho tugire duture tubagize ute tube noneho turi kurusha turi guhinduka turi kugira ubuzima bushya bwa buzima bwabaye bwabare kumwe n'Imana. Yohana ku gitabo cya 8:44 n'abatubwira ko ngo niho aha ntabwo hari impaka Kristo yari ari kujya n'abafarisayo noneho abereka ko Yohana kiriya gice cya 8 yari igice cya 8 hari igice cya 8 kuri 44 yawure ndakarivanye kutureba umurongo aha yaregera ko yarabwiye ngo umukomoka kuri so Satani ngo kandi ibyo so ararikiye nibyo namwe mushaka gukora. Uwo yahereye kera kose ari umwicanyi kandi ntiyahagaze mu by'ukuri kuko ukuri kutari muri we. Navuga ibinyoma aravuga ibye ubwe kuko ari umunyabinyoma kandi ni se w'ibinyoma. Yohana igice cya 8 buri igice cya 8 ubwo aya magambo turi kurere tukabiri masomero yo ku 44 ari mu gice kiri kutwerekanwa abana ba Aburahamu nyakuri abarimo. Aha ngaha niho Abisirayeli muri kugushayisha kwabo mu byaha byose we yarababwiraga ati mwe ntimushobora kuba, ariko yashatse kubereka ko mu bwabo bitewe n'ibyo bari gukora bamaze kuba abasatani. Kuko iki gihe aha ngaha niho bari gushaka kumwica, icyo muzagisome mwere kuri umurongo wa 20 akora ku 31 niho bavuga ngo nuko Yesu abwira Abayuda bamwemeye ati nimuguma mu ijambo ryanjye muri abigishwa banjye nyakuri namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura. Aha ngaha ari kubereka ijambo ryanjye
nimuri ukukundi kubigisha nimuguhamamo muzabaturwa aha rero nabashatse guhita bishongora barishongora bati ngo ntabwo bayese kugurongo aho wa 33 rugabo baramusubiza bati ko turi urubyaro rwa Aburahamu akabari ntabwo twigeze na hato kuba imbata z'umuntu wese none uvugiye iki ngo tuzabaturwa ahandi ariko bari noneho niba turi kwibuka amateka y'abo bantu twibuke ko ubwoko ni bwa wundi bwari bwarabatuwe mu Egiputa bwaravanywe mu buretwa mu Egiputa ariko none tugeranye ukuntu ngo tuba ariho kijya kigwa ari amateka yabo yagombaga kuzabafasha gusobanukirwa no gucungurwa no kubaturwa bagasobanukirwa no ngo uko bavanywe mu bubata mu Egiputa ni nako n'ubundi duhamagarirwa kuva mu bubata bw'icyaha kandi kuva muri ubwo bubata bw'icyaha tukavanwamo na Kristo wenyine nk'uko nanone hari Imana ariyo yabavanye mu Egiputa ariko hanga nabo baratangiye kwihamya bati ntabwo twigeze tuba abacakara bari bose none turabaho turwa bigenze bite ku murongo wa 33 turakarambira ngo Yesu arabasubiza ati nukuri nukuri ndababwira yuko umuntu wese ukora ibyaha ari imbata y'ibyaha umuntu wese ukora ibyaha abaye iki abaye imbata y'ibyaha ntabwo yenda akomeza gukomeza amagambo ye hepfo yose undi uramuna yenda twamwamaza gukomeza mugasoma izi mpaka zari ziri gukomeza niho none yababwiye yabonye ko yagumya kutumva ibyo ababwira nibwo avuga ngo mukomoka kuri so satani kuri murongo wa 44 ngo mukomoka kuri so satani ngo kandi ibyo so ararikira nibyo namwe mushaka gukora bashaka kumwica avuga ati intekerezo zanyu ibyo satani abongorera nibyo muri gushaka gukora nuko muri abana be nandi z'abamuri uja gutekereza ibintu byo ngiye ngaho aho none baratubwira guhura no buri atatubaza kubona yuko ngo ukora ibyaha ni uwa satani ariza mpamvu none uyo ngo kubaturwa bikeneye ni muri urumva ko bijye kubeke ya ntambara yo kugira ngo abo bose babaye bari mu bunyagi bari mu mbata mu bwata bwa satani abo ngabo niho Kristo ari gushaka kubatura nuko nguko ashaka kutuvana mu maboko ya Satani kugira ngo noneho adushyire muri aho Hebrew iyo nzira nziza ariko akavuga ngo nubizasaba yuko none tuzagira dute tuzahama mu kuri kw'ijambo rye nitudahamwe mu kuri kw'ijambo rye umucyo wose tuzanira ni ukuvuga ngo bizaba bigenda bite bizaba turi kwanga ugukiranuka kwe tuzaba turi kwanga gukizwa nawe igikorwa cyose rero kidakoranywe kwizera nacyo kiba ari icyaha nitubusoma mu mwaro mu Baroma ku gice cyawo cya 14 umurongo wa 23 ariko dereka dusonye durasoma bura muzasoma igice cyose ariko yenda reka nyimitemera kuri umurongo wa 22 navuga ngo ahangaha Pawulo yari ari kubwira hari hagira by'impakazi bamwe babona babwirwaga ibyo bagomba kwitorera mu byo barya n'ibyo banywa ariko noneho ku bamwe kubwo kwizera kwabo gukeya ugasanga bagiye kwikorera nyine bagiye gushayisha abafite no kwizera guhamye bagashaka nabo kugira urundi rugero bashaka kubigeraho ku ngufu noneho batubwira ngo Pawulo yabagira inama yagiraga inama barabo bakristo aravuga ati ngo mbese ufite kwizera niba ugufite ukwigumanire mu mutima wawe imbere y'Imana hahirwa uticira ho iteka mu byo yemeye hahirwa umuntu uticiraho iteka mu byo yemeye ukuvuga ngo umutima nama nubwo bwose bwo twabonye ko abamarayika bo mu ijuru byose aba barabirondora ariko natwe ubwacu mu mitima yacu burya hari ibyo dukora twabanje kurwana
n'umutimanama umutimanama akavuga ngo ibi ntabwo bikwiriye ariko none tukanga tukabikora ati genda ntabwo nubwo bimeze gutya bwose ariko tugazaramo ngo ariko ngo ariko tugajya kugira ute tukaba tugiye gukoresha uko nani intekerezo zacu zimeze nukuvuga ngo izo ntekerezo zacu ngo zijye gutuma twanga icyo umutima nama icyo umwuka wera wari gutwemeza nyahano wanga batubwira ngo hahirwa umuntu uticira witeka kubyo yemeye ariko urya ashidikanya wese abaciriwe witeka kuko atabiryanye kwizera kandi igikorwa cyose kidakoranywe kwizera kiba ari icyaha duca akarongo kuri iri jambo ritubwiye ngo igikorwa cyose kidakoranywe kwizera kiba ari icyaha ibi ni bikukonya kutwibutse kutubwira kutwumvisha neza ko niba hari ikintu umuntu ashobora gukora kinyuranye n'ubushake buri mu mutima we akaba yagikoze kubera ubwoba bw'ibyo by'ubwoba abisi bamutera cyangwa se akaba yabikoze kubwo gushaka yenda kumera nk'abandi ni ukuvuga ngo agiye gukora ikintu kinyuranye n'ibiri mu mutima we kinyuranye na convictions kinyuranye umutima ikintu cyase yarasanzwe kimwubatse ariko agiye gukora ikinyuranye nacyo uwo muntu umutima uzamucira urubanza umwe uwo mutima uzamubwira ati ariko nubwo ubikoze bwose uri kubikora unyuranya n'ibyo ubwawe wemera muri wowe watwereka ngo igikorwa cyose umuntu ashobora gukora kidakoranywe kwizera kiba ari icyaha aha twafata urugero rw'ibyabaye mu minsi ya vuba rwose kuri kubizera benshi ubwo bari guhatira abantu gufata izo nkingo bari bazi kandi bamwe bari bamaze gusobanukirwa neza n'ibyabyo bari gusobanukirwa naho n'icyo bigamije ariko bamwe ku bwo imibereho yo muri iyi si bati rwose se nitubireka biragenda bite ko bimeze bityo na gutya akazi ibindi byose atenda reka nemere mbikore ati bamwe ndetse bakajya bagira bakongera bati imana yo mu ijuru n'ibizi ariko ijambo ry'imanatubwiye ngo icyo gikorwa cyabaye cyangwa se icyo kintu ugiye gukora kinyuranyije n'umutima wawe kiba kigiye kukubera icyaha ikintu ushobora gukora cyose kinyuranye n'umutima wanjye kiba kigiye kumbera icyaha kiba kindega ubwacyo ndetse mpamvu batubwira yuko ngo kwihana koko wihana ikintu yuko kubera ko wamaze kucyumva ko kikurimo wumva koko kikuremereye y'icyo igikorwa cyose umuntu akoze kinyuranye n'umutima nama we kiba ari icyaha yakobo ku gice cyaho cya kane ku murongo wa mbere yaramwageza kwa 17 yari kugenda aza gusimbukira ku mirongo ingahe reka simbukira kuri murongo wa 7 watubwira ngo nuko rero ngo mugandukire imana ariko murwanye satani nawe azabahunga mwegera imana nayo izabegera yemwe banyabyaha nimukarabe namwe ab'imitima ibiri nimweyeze imitima mubabare muboroge murire ibitwenge byanyu bihinduke kuboroga ibyishimo bihinduke agahinda mwicishe bugufi imbere y'umwami imana kuko ari bwo izabashyira hejuru ubwo wayeye mbese uri murongo wa 7 kugera kwa 10 ariko sinkomeje kuri mirongo ngo reka zimbukire ku murongo wa 17 kugira ngo turusheho kwihuta nuko batubwira ku murongo wa 17 batubwira ngo nuko uzi gukora neza ntabikore bimubereye iki bimubereye icyaha
hari igihe umuntu ashobora kuba asabwa kuba yagira icyo akora ndetse bifite ubushobozi ariko akirengagiza ajya muri Imana nagira yavuze ngo uzi gukora neza ntabikore ibyo bimubereye iki bimubereye icyaha bamwe mu nshingano bafite na baje nk'urugero hari bamwe bari mu nzego z'ubutegetsi hari abacamanza ugasanga noneho bagiye gukora ikintu cya bakagoreka ibyo bagombaga gukora bagutugukira mu gutungana mu nzira itunganye bo bakagira bate bakabikora ku bw'inyungu runaka cyangwa se ku bw'ikintu runaka bakanyinyira ku ruhande icyo kintu cyiza cyagombaga gukorwa cyashobaga kwandikwa muri cya gitabo cy'urwibutso umuntu akakirengagiza nacyo nicyo gihita kibera umuntu icyaha imigambi iva mu mutima utejejwe imigambi yacu intekerezo zacu imigambi ishobora kuba mu ntekerezo zite mu mutima utejejwe niba koko tutagiragira gisano na Kristo Kristo ngo atwezi ukuri kw'ijambo rye kuduha amahame nyayo ayo mahame ashugura intekerezo zacu muri izo ntekerezo zacu no dusigara ibikwiriye bizima tuvane amahame tushingira mu byo mu bikorwa byacu bya buri munsi bitume tugenda buri gihe cyose dukora ibyiza none ibyo byiza turi gukora bitume biba akamenyero mu mibereho yacu buri munsi ako kamenyero gatume tugira imico ikwiriye ngo noneho ko haboneka bwa buzima twavuga bwa buzima bw'abari kumwe bari muri Kristo ubuzima butandukanye n'ubw'isi n'ubw'abisi abantu bafite intekerezo z'iby'isi abo ngabo noneho tubwira ngo intekerezo zivuye mu mutima utarejejwe n'ijambo ry'Imana ubugaragaza ubuganisha ku bibi izo mpamvu tubona amagambo ari mu migani igice cya 27 umurongo wa 9 niyo batubwira ngo ugambirira gukora ibibi bamwita ubugiranabi imigambi y'ubupfapfa niyo cyaha kandi ubukobanyi ni umuziro mu bantu ugambirira gukora ibibi bamwita umugiranabi kandi imigambi y'ubupfapfa niyo cyaha mu itangiriro igice cya 6 umurongo wa 5 ahangaha tubona ko cya gihe abantu bari baramaze kuba babi kuko bari barashahishije Imana igiye gushyiraho iherezo bagiye kuzabarimbuza umwuzure niho hari amagambo ari kuri umurongo wa 6 tubwira ngo kandi Uwiteka abona yuko ingeso z'abantu zari mbi cyane mu isi kandi ko kwibwira kose imitima yabo itekereza ari kubi gusa iteka ryose kuva kuri kino gihe cya Adamu kigakomeye bari abakuri bariya abana babo bari Kayini na we wagumye kugenda arushaho kuba mubi abakomeje kugenda bava kuri abo kuri urwo ruhererekane rw'abishakira ibibi bagera mu ntekerezo zabo abo ngabo Satani yigaruriye baba babaye imbata za Satani ahangaha Imana irongera tuvuga ngo Imana yararebye isanga ko ingeso z'abo bantu zose ari mbi cyane kubera iki kubera ko imitima yabo ibyo itekereza ari bibi gusa iteka ryose noneho ku murongo ku gice cyabo cya 8 ku murongo wa 21 w'Uwiteka ahumurirwa n'umubabwe Uwiteka aribwira ati sinzongera ukundi kuvuma ubutaka ku bw'abantu kuko gutekereza ko imitima y'abantu ari kubi
uhereye mu bwana bwabo kandi sizongera kwica igifite ubugingo cyose nkuko yabimana yari abikoze aha ngaha turi kubona yuko ngo intekerezo z'abantu bategize batahinduwe n'iyo sano no kugira isano na Kristo kuko Kristo muri mwana wa Mungu kugira ute wo kutweza no kudutunganya abatiri bagira isano nawe mu gihe cyose bazaba bagira bate bazaba bafite intekerezo zitari nziza intekerezo mbi bizituma hari iyo migambi yabo iyo migambi nayo iba iyo ubupfapfa yo gukora ibintu bibi yo gukora icyaha ndetse n'ibyo bibwira byose mu mitima yabo byose bigaragare ko nta kiza kibijyana n'ikirere twakwita icyaha uwo twabona yuko ngo impumeko yose ya Satani iganisha ku cyaha ikindi nuko none twabonye ko kwica itegeko naryo ribaye icyaha igikorwa cyose kidatunganye imbere y'Imana ngo cyanduke mu gitabo cy'urwibutso ubwo cyanduke mu gitabo cy'ibyaha n'ubwo byose kibaye icyaha kwirengagiza gukora ibitunganye ngo twebwe muri Yakobo iki cy'akarongo 17 nabyo biba icyaha igikorwa cyose kitavuye mu mutima wisanzuye umuntu akajya gikora ryatirwa kikaba kinyuranye n'umutima nama we icyo kizbaye icyaha intekerezo ziganisha mu gushayisha izo ntekerezo ziri kuva mu mutima utejejwe nkuko tubonye mu itangiriro izo ntekerezo ziba zigomba kuganisha ku cyaha kuko naho mu migani twabonye yuko ibintu byo by'umfapfa biba bituganisha ku cyaha nuko rebere data aha turi kubonye neza yuko icyaha kiba gifite ingaruka kidufiteho uruhare runini cyane kiratwangiza ku buryo rimwe na rimwe akenshi ndetse rimwe tuba tutabisobanuye kwihutira kurangiza nuko batubwira ko ngo umutima w'umuntu noneho rero ni icyaha ni ikindi kibazo gikomeye cyane kubera ko iyo dusomye mu Bafilipi igice cyawo cya 13 niho tubona yuko amagambo atubwira ngo kuko Imana ariyo idutera gukunda no gukora ibyo yishimira ibyo rero yabikorite nuko ibikorite nuko ni cyaki bigenda cyane byo ko iduha ijambo ryayo kugira ngo iryo jambo ryayo rihindure intekerezo zacu ridushyire mu nzira nyayo ikwiriye none nidusobanura mu Baroma ku gice cya 13 baratubwira ngo ko bose ko abantu twese dutwarwa n'ibyaha nk'uko byanditswe ngo nta ukiranuka n'umwe nta mukiranutsi n'umwe wawe ndetse hari amagambo ndumva ari muri kana kangahe batubwira ngo uvuga ko nta cyaha afite ngo bagiye kwita Imana ko ari nyabinyoma niho hari amagambo tubona mu gitabo cy'uburezi education chapitre 25 mu kigwa kivuga ngo urukundo rw'Imana ku banyabyaha ndabisomere mu gihe yajyonye nawe ifashe biri mu gifaransa ariko ubwo bari bafite igitabo cya education cy'uburezi uburezi murakuri kuri icyo kigwa cya 25 noneho mukareba kuri iriya ngingo ivuga yabyerekeye urukundo rw'Imana ku munyabyaha niba tubwira ngo yuko ngo tandis que Christ ouvre le ciel à l'homme et la vie qui lui communique ouvre son cœur à l'influence du ciel. Ubwo Kristo abari kudufungurira ijuru ni nakora n'ubugingo bwacu nanone abufungurirwa nako afungura umutima yacu ngo kugira ngo ishobore kwakira iki ishobore kwakira iby'ijuru. Le péché non seulement nous éloigne de Dieu, mais il détruit dans l'âme humaine à la fois le désir de pouvoir le connaître. Icyaha ntabwo kidutandukanye n'Imana gusa, ahubwo hari ibindi bintu bibiri byica muri twe, kiracyica kugira ubushake bwo gukunda iby'Imana ndetse no kugira imbaraga
byatuma dushobora kuyimenya no kuyimenya yo kumenya wo kumenya ima il est détruit dans l'âme et mais à la fois le désir et le pouvoir de le connaître. Icyo cyanabwo kidutandukanye n'Imana gusa ahubwo kitugira ibisenzegere ku buryo tuba twumva nta n'ubushake dufite bwo kurwanya iki bwo kurwanya icyaha ndetse tukabona nta n'imbaraga dufite zo kuba twakirwanya ariko noneho tukaba twaragurwa tumaze kubona ko ngo Kristo umuntu mwakora n'iki Kristo kagiye yo kudufungurira ijuru kugira ngo tugirane isano n'ijuru niho nanone aba yashakira te ngo imitima yacu ayikoraho kugira ngo iby'ijuru ngo bishobore kugira icyo bidukore ku mutima. La mission de Christ est de faire disparaître cette conséquence du péché. Uburibo Kristo akora nuwo kugira ngo atvane izo ngaruka z'icyaha ziri muri twembe izo zishe iki zishe ukukunda kugira ikintu cyo gukunda ibyera ndetse no kukirwanya. L'esprit il peut fortifier et restaurer les facultés de l'âme paralysées par le péché, l'esprit enténébré, la volonté pervertie. Kristo ashobora kudukiramo imbaraga akagira akaduha ubushobozi bwacu kandi dufite mu mutima yacu noneho ubwo bushobozi bwari bwarashegeshwe n'icyaha akongerwa akadukiramo umucyo ndetse akaduha nimba n'ubushake bwari twarabuze. Il nous ouvre les richesses de l'univers et grâce à lui nous pouvons discerner ces trésors et nous les approprier. Akadufungurira ubutunzi bwa bw'iteka ryose ndetse akaduha n'imbabazi maze nyuma tukatureba neza ubwo butunzi ndetse ubwo butunzi tukabugira ubwacu. Murumva ko Kristo niho umurimo dukora akorera rero gituma ari amagambo tukatubona muri Abafilipi igice cya 4:13 avuga ngo Imana nishyira muri twe bw'ubushake bwo kugira ngo dushobore kuba n'imbaraga zo kugira gute kuko Imana ari yo ibatera gukunda no gukora ibyo yishimira. Ibi kabidutera nk'uko tumaze kwibona niyo nshingira n'umurimo nyine Kristo adukorera. Umwuka wera nawo hari icyo tumarira kuko ubwo Kristo yagendaga yagiye mu ijuru yabwiye intumwa ati ngiye ariko nzabohereza umufasha. None ku murongo ku gice Yohana igice cya 16 turi murongo wa 8 turasoma no 13 turi murongo wa 8 no 13 aho niho batubwira ngo ariho Yesu yabwiye ngo ariko ndababwira ukuri yuko ikizagira icyo kibamarira ari uko ngenda kuko ninagenda umufasha atazaza aho muri ariko ningenda nzamuboherereza ubwazaza azatsinda abisi abemeze iby'icyaha. Ubwo turi kubona yuko umwuka wera nanone mu cyo dufasha nuko uzagira uzatwemeza iby'icyaha iki cyaha cyatwemeza gutwemeza mutima yacu tutoneho niba tugiye gukora ikinyuranye n'icy'umutima wacu n'icy'umwuka twemeje umutima tuzaba dutandukanye mu bwa bushake Imana yashakaga muri twebwe no twikorera ibyo twishakiye be bitubereye icyaha. Ikindi nanone ngo ubwo azaza azatsinda abisi abemeze iby'icyaha abemeze n'ibyo gukiranuka ababwire n'iby'amateka cyangwa se by'amateka nanga no kuvuga ngo ibyo guca iteka kandi ikinyarwanda nenda bagize igitari cyo ariko bagomba kuvuga ngo ibyo guca iteka guca iteka n'ibira by'urubanza byo gufata ibyo gufata uburyo byo gufata agomba gufatirwa agomba gufatwa imyanzuro kuri buri wese ngo kuvuga ngo umwuka wera icyo azatwemeza iby'icyaha noneho kubwo kubara ko hari ijuru turi guharanira tumva ko ari akaga tugomba icyo cyaha tuzatumva kitubabaje tucyange
twihane nitumara kwihana tujya kwihana no tuzagira nisano na Kristo atujyane mu nzira gukiranuka muri yo nzira gukiranuka ariko tuzaturikira gukiranuka kuko tuzi uko hagiye hari iki hari urubanza hari imyanzuro ibwo igomba gufatwa hari iteka rigomba gucibwa kugira ngo wese ajye mu ruhande bitewe n'ukwana bitewe n'isano yagiranye na Kristo ngiki cy'umwuka wera nanone urumva ko icyaha twavuga ko ukaba ku mwuka wera nk'uko tubona ko umuntu muri ya mu ihema harya ahera icyaha kiba kiri kumurikwa ni igitero cy'amatabaza kiba kimurika uru rumuri ni urwo kutumurikira kugira ngo dushobore kureba neza ibyo by'icyaha ko dusobanukirwa n'ibyacu iby'icyaha kuko ntabwo abantu bigize bizera Kristo nibyo gukiranuka kuko ngo agiye kwa data kandi namwe muzaba mutakimona n'iby'amateka kuko umutware w'abiyisi aciriweho iteka urabona ku byo nabwiraga iby'amateka ko nyine agira niyo byo guca iteka aciriweho iteka urubanza rurangamo afatiwe imyanzuro ndacyafite arogera avuga ati ndacyafite byinshi byo kubabwira byinshi ariko ubu ntimubasha kubyihangana aho ngaho ntiyaragiye ababwiye agomba kubabwira iby'urupfu rwe ariko ntabwo bari biteguye kuba bakwakira imvugo nk'iyo yo kuvuga ngo uyu we yagiye gupfa kandi bari bazi ko we ari umwami wabo ari umwawe uje kubakiza ingoma y'abaroma yari bakandamije bo ntabwo bumvaga ko ibyo bintu babyemera niba bwa ati ntabwo mwabyumva ntabwo mwabyemera nibwo yababwiye ku murongo wa 13 arababwira ati uwo mwuka w'ukuri naza azayobora mu kuri kose kuko atazavuga ku bwe ahubwo ibyo azumva nibyo azavuga kandi azababwira n'ibyenda kubaho aza ibyo bindi batari bashobora gusobanukirwa umwuka wera namara kuza nibwo bazabisobanukirwa niho tubona yuko ngo amaze gusukirwa imbaraga y'umwuka wera arizo za mbaraga zatumye Petero ashobora guhamya ashobora guhagarara ashikamye mu byera by'Imana ndetse n'izindi ntumwa nicyo cyatumye ashobora bose gushikama bagumya guhagarara ukuri mu gihe cyabakoze muri kiriya gihe cy'itorero rya ry'intumwa barashikamye kubera ko bahari umwuka wera wari ubayoboye mu wabigishaga baberekana ibyo by'ukuri ndetse bakabasha gusobanukirwa n'ibigiye kuzaba n'ibyenda kuzaba bakagenda bagashobora gusobanukirwa n'amateka kuko amateka agiye kuzarangira icyaha rero kitugira impumyi hari amagambo atubwira yuko ngo ce n'est pas Dieu qui aveugle les hommes et endurcit leur cœur ntabwo ari Imana ihuma imitima y'abantu ndetse ntabwo ari ituma nanone bayibinangira il est renvoyé une lumière pour corriger leurs erreurs et les conduire dans les sûrs sentiers Imana iboherereza umucyo kugira ngo bayobore bashobore gukosora amakosa yabo ndetse ibayobore mu nzira y'ukuri c'est par le rejet de cette lumière que les yeux s'aveuglent et que le cœur s'endurcisse ni igeba ni ukiraje iyo bakiraje banze umucyo nicyo gituma iyo banze umucyo bituma noneho ko babimpumye n'imitima yabo ikaba akahebwe noneho ikarushaho kwinangira souvent le processus est graduel presque imperceptible ibyo ngibyo akenshi ntabwo ari ibintu biza gutya ahubwo biza buhoro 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 ni ukuvuga ngo hari bya bintu umwuka wera bigenda yereka abantu cyangwa se uwo mucyo bari guhabwa abantu bakagenda bawirengagiza gahoro gahoro nyuma yo bikazagera ubwo noneho cyari umucyo kigera gikabera umwijima ntibagerageza gusobanukirwa gatoya la lumière parvient à l'âme par la parole de Dieu umucyo ugera ku bantu binyuze mu ijambo ry'Imana par ses serviteurs par l'action directe de l'esprit uburyo rero umucyo tugera ku bantu nuko bageraho binyuze mu ijambo ry'Imana bikaba umucyo wabageraho se binyuze ku ntumwa z'Imana kubigisha abayibane be yatumye cyangwa se bikaba binyuze none yuko none umwuka wera ubwe ushobora none gukora ku mutima w'umuntu ku giti cye ukamwereka ubucyo
me ka enroyo dorimiere e meprize ariko iyo hari umurasire iyo buco yirengagijwe les perceptions spirituelles se mouvent partiellement et la seconde manifestation de lumière est moins clairement discernée. Il y a un mucho wirengagijwe na bgoro n'icyo gimuna bagishobora kongera kubona umucyo ngo usobanukirwe undi haje n'undi nanone mucyo nanone wa kabiri ntabwo ashobora kwibugira cyangwa kubona abona gitoya kwari umucyo. Alors ça couvre la sécurité jusqu'à ce que la nuit se fasse dans l'âme. Et tu as dit que tu as dit que tu as dit que wakumva ko bagomba kwihana baka gusobanura none bakanga n'umucyo wabwe babwiraga yuko igihe cy'urubanza cyari kigeze abo ngabo ntabwo barafite ngo ntibashobora gutera intambwe yindi. Twabonye uko none bageze ku ntambwe ya kabiri nabo hari bamwe bageze aho batangira barabikerensa umucyo bari guhabwa bituma noneho n'abasubira inyuma bajya kwifatanya na babandi bari baranze umucyo wa mbere. Twabona ko no kuri ukushure ya nyuma n'ubundi babandi batazaranyiza urugendo rwo kwezwa n'ubundi nabo bazagenda babifatanye na nabandi bose bitegize babera no kuri kwijabo ry'Imana babaye baruharwa. Urumva ko nibyo batubwira ko ngo umucyo ugenda utugeraho ariko bisa kugira ngo uwo mucyo wose duhabwe ushobore umutumurikire no dushobora kuwugendamo nibwo dushobora guhabwa n'undi. Nizo mpamvu nk'ubu ngubu muri iki gihe turimo hari benshi kuri bo byamaze kuba umwijima badashobora gusobanukirwa n'igihe tugezemo badashobora kugira icyo babyumva kubera ko hari umucyo birenganyije. Niyo mpamvu rimwe akenshi kunze kugaruka kuri uriya mucyo mbabwira nti ubutumwa twabwirijwe cyangwa tubwirizwa ni ubuhe, nuko niba turi gutanga inzira y'agakiza tukaba twaranze gutanga umucyo werekeranye nk'abira twabyitwiza ubushize byerekeranye n'ubuturo bwera buriya buturo bwera butwereka umurimo agakiza uburyo agakiza tukageraho. Ni ukuvuga ngo abanze uwo mucyo nta kindi kintu bashobora kubona kindi. Nizo ngo twaje gusanga yuko nanone n'abantu banze ubuhanuzi bwa Daniyeli badashobora no kuba basobanukirwa n'igihe cya nyuma turimo. Nguko ku mwijima icyagombaga kuba cyarabaye umucyo kugira ngo kimurikire abantu muri izi ntambara turimo kigeraho kikagira gite kikaba umwijima abantu bakagira bate bakarorongotana ntibashobore kuba bashobora gusobanukirwa n'ibigomba kubagirira akamaro. Turi kurangiza Irana etesi avec le chef de juif aha niho bari kutwereka ko ngo nibyo byabaye none kubayobozi ku bakuru b'ubwoko bw'Abayuda irifire convaincre qu'une puissance divine accompagne le Christ. Bari babonaga ko rwose ko ibyi hari imbaraga zidasanzwe ziri kumwe na Christ mais pour résister à la vérité ariko kugira ngo barwanye uko kuri ils attribuent le livre de cet esprit à Satan. Bahita bavuga bati kugira ngo barubwire nubwo babona ko ari izo mbaraga zidasanzwe zimuyoboye kandi bakaba badashaka kwemera ukuri kw'ijambo ry'Imana ndetse babona no mu buhanuzi ariko bagashaka kuko babonaga ko hari inyungu zabo. Tugarutse kuri cya kintu kivuga ngo bagiye gukora ibintu binyuranye n'ibyo bari bizeye. Bahitaga bavuga ngo noneho kuko bashaka gushuka n'abizera bari aho ngaho basanzwe bari kubigishwa n'abigishwa babo bahitagamo kubabwira ngo zira ngo n'imbaraga za Satani ziri kumukoreramo. En faisant cela, il choisit volontairement la tromperie. Bakoze ibyo ngibyo byabaga ku bushake bwabo baga bahitiyemo ubuyobe iri so sumire e meme a Satan ubwabo bakinjira mu bubata bwa Satani efire par conséquent contrôlé par son pouvoir kukwishyira mu kwishyira mu bubata bwa Satani bagahita bahita bayiti baba none ibikoresho bya Satani
niko none byatumye ubwoko bwe ubw'abayuda ricatumye none boko nubwo bwose baga bafite ibintu by'ibihamya ari bitangaza Kristo yakoraga ndetse rimwe ngo bakajya nubwo bagaba bagina bazo kumwica babaga babikora ko bamaze barasuwa bumva ko ari byo ariko kora ko badashaka kumwumva badashaka no kumubona bagahitamo kwikira mu kwa Satani ari byatuma bavuga bati uwo muntu ugomba kumwica ndetse mu babigiye none igihe cyo kumwica babada ari kumugambanira n'abaturage nabo bari yagiriye neza agize ate bose barahaguruka bavuga ati niba mubambe niba mubambe niho batwereka ngo izo mbaraga Satani akoresha nizo mbaraga zizongera ngo zikore mu bihe nk'ibi ngibi icyo gihe itwereka ko ngo abantu bagiye mu bubata bwa Satani babaho ko indakoreka cyangwa se nta kantu na gato yakabaga afite kuba kabagarura kabashyira mu nzira nzima baba bagumye kurongota ngicyo bene data ingorane zaba zivutse mu bihane nk'ibi ngibi nuko turangirize kwanga tuvuga ko kwanga icyaha niko kwihana kwanga icyaha byari no kwihana Christ est venu pour restaurer dans la sa beauté originaire un monde perdu dans le péché. Kristo yaje aje kugarura ubusugire bwangizwe n'icyaha iri ni yore ni péché ni mauvais malade sur la nouvelle terre et le corps sera rétabli dans sa perfection primitive. Nous reflétérons l'image dans sans tâche de notre Seigneur. Iyo Kristo ngo ibyo ari kudukora nuko ubwo yamaze kutugaruramo ubusugire twari dufite bwa mbere bw'umugembero ku cyaha cyiza kuri cya Adamu mbere yuko Adamu yacumura ngo ibyo ngibyo ni byo Kristo ashaka kutugaruramo noneho akatubwira ko ngo nta cyaha kizaba kikirwaho nta burwayi mu buzima mu isi nshya noneho kandi n'imibiri yacu izaba yaramaze gushyirwa kugarurwa mu yaragaruriwe ubwiza yari ifite imbere ye yuko cyakiza icyo gihe ngo abantu bazaba bafite none boko kubaza bashobora kugira ishusho nyayo ya Kristo nta kizinga na gito yabafite le développement du caractère chrétien qui tend vers cet état de perfectionnement est un cheminement vers sa beauté. Ubwo buryo imico yacu igenda ihinduka ingeso zacu zigahinduka za Gikristo izo ngeso zigera iyo turi kumwe muri Kristo zigenda zirushaho kugenda zitungana noneho koko tukagera ubwo dusa nka Kristo tandis que le cœur se transforme par le renouvellement de l'esprit ubwo umutima ubwo none imitima yacu igenda ihindurwa ni ubwo tandis que igihe nako umutima wacu uri kugenda ihindurwa n'intekerezo nzima de grâce de ce dernier marque le visage qui reflète la fine et la raffine. Ubuntu bw'Imana nabwo bugenda buduhindura maze ugasanga niba umuntu nyine bavuga ati umuntu wo agasanga afite amahoro nubwo ari mu bihe bikomeye ubwo igihe abandi bose ari guteranganwa ariko bakabona umuntu yifitiye amahoro la délicatesse la paix la bonté l'amour pur et tendre dont l'âme déborde donc umuntu agahita ahinduka bakabona mu maso ye harakeye urukundo umutima we uri gusabwa n'urukundo. L'Esprit de Dieu exaucera le cri de tout cœur repentant. Imana izakira umuntu wese uzaboye wihanye kandi cyo tugomba kubona nuko ngo uko kwihana ni impano y'Imana nicyo ni preuve que Christ attire un âme nicyo kintu nanone cyerekana yuko ko Kristo koko ari guha uwo muntu ari kumwiyegereza sans le Christ, nous ne pouvons pas nous repentir du péché. Tout à fait, Christ, pas plus que nous ne pouvons être pardonnés. Bien sûr,
sei humilia pour un homme passionné et orgueilleux d'aller sans nous autres à Jésus, croyant et se confiant en lui, mais en lui pour tous les besoins de la vie. Koko kumuntu nanone usanzwe yishyize hejuru usanzwe yumva ko yihagije uwo nguko ko ntabwo biba byoroshye kuko yakumva ko yagombye guca bugufi kuko yakumva ko ari uguta agaciro kugira ngo yaca bugufi abe yegera none ngo abe yasaba kugira ngo yumva ko akeneye ako gakiza hanyuma tubwira ko Kristo niwe wenyine ushobora gukufasha umurimo wo kudukiza nuko rero bana data turangiriza ahangaha turumvise neza yuko icyaha icyo kintu cyose gitandukanye n'ubushake bw'Imana haba ari igikorwa ari kibi ari igikorwa haba ari buryo bw'umuntekerezo ko icyo kintu kiba tugomba kukigusaba ko gihanagurwa uko gwihanda ntago kwashoboka kundi ni Kristo wenyine utwireherezaho agashaka kutwakira niba atwireherezaho ntitwagombye gutindiganya na gato kuko none ikindi kibazo kiri kwihutirwa nuko nyuma y'urubanza igihe cy'imbabazi kizagira gite kizaba kirangiye nuko muri ubu ngubu imyanzuro yacu yose iri gufatwa amaherezo yacu ari kwandikwa birakwiye ko icyo bintu duhuza inekere muri munsi tukaza tukibaza niba koko nta kintu cyanditse imbere y'izina ryacu twibuka yuko marayika yandika akantu kose ako dutekerezaho ako twakoze akantu kose umuntu atakundi kaba kari kwandika ni ukuvuga ngo twagombye kwibaza niba muri abari minota tatu bwa kane tumaranye mbese n'ibiki bimaze kwandikwa yera bya byanditswe mu gitabo cy'iyi urwibutso na ibice byanditswe mu bitabo by'icyaha murumva ko bene data inzira yo kwezwa no gutunganywa ni inzira Kristo atuyoboramo kandi ni nawe yidushoboza tumwisunge bityo tuzaza ijya amaherezo meza ubwo rero tuzaragiriza ubutaha ku kibuga cya cumi cya nyuma aricyo cya nyuma igihe cy'urubanza tujya turebe igihe ko gikomeye kandi giteye ubwoba nitwibuka yuko umurimo wa marayika wa gatatu nuwo kugira gute nuwo gutoranya agashyiraho ikimenyetso agafunga iyo miba igomba kugira gute igomba kujya mu kigega noneho iyindi nayo igashyirwa kuhande igomba kugira gute igomba gutwikwa nizo mpamvu iyo niyo tuzarangirizaho bityo tuzaturangiza ikigwa cyerekeranye n'urubanza noneho tuzaba tugomba kuzagaruka kuke kuri bya kigo cyerekeranye n'amateka noneho kugira ngo noneho twisuzume turebe inshingano twahawe turebe niho ibyo twakiranutsemo kuko tumaze kubona neza natwe ubuntu ni igihe cyo kwisuzuma niba ari igihe cyo kwisuzuma rero no twongera tukaba tugomba kongera kureba n'inshingano dufite n'itorero cyo gutanga umuburo wanyu weruka ni gute tubyitwayemo kandi niba byaratangiye mu 1444 ubu ngubu noneho bimeze bite duhagaze dute nk'itorero kugira ngo dushobore kuba twasobanukirwa neza n'uruhande cyangwa dusobanukirwe n'urugamba tuhagarimo na Satani bene data rero Imana y'ubuntu igumye kubeza kandi bakomeze ubwo tuzakomeza ikindi gihe uko Imana izabishima tuzabibona byose kandi bizera yuko turi kurushaho gusobanukirwa neza naho turi kugana Imana y'ubuntu nuko mureke turangize dushimira Imana yacu kubwaga kanya duhaye n'ibyo twagiye uzagira imbere y'Imana atagezwe n'amaraso ya Kristo iyi ndirimbo ya bene data bayo ni ikigwa gikomeye kandi turatwigisha dusabe kwambara umwenda wera umwenda wo gukiranuka Data wera mani mana yacu turagushimye kubw'aka kanya tugushimye igikigwa amagambo wongeye kutwibutsa wongeye kutwereka
uburyo tugomba gusobanukirwa n'iki cyane cyaha ingorane duhura nazo muri isi zimwe tutimenyaho data ndakwinginga kugira ngo ugumye kutumurikira umucyo w'ijambo ryawe ugumye kutwerekana none ibintu tutimenyaho ndakwinginze data ngo bene data batatane muri z'impande z'igisi aho twari turi kumwe kanya n'abazakurikira ibyigwa mu bibiri imbere uzarusha umwami kuhakomeza wowe udutera ishyaka ryo gukunda ibyawe wowe kandi rwanda ubushobozi bwo kubisohoza ndakwinginga kugira ngo data uzabahe ibyakwiriye byose kandi udutere kurushaho gucukumbura kugira ngo turusheho gusobanukirwa kuko bitubonye aha ngaha turavuga ko ari byo mu ncamake kuko hari byinshi cyane kuko ijambo ryawe ryanditse ku mapaje menshi cyane y'ibitabo byinshi bibiliya ijambo ryawe twandikishije waduhayemo byinshi waduhayemo amahame menshi duhe data kuyasobanukirwa no kugira ngo dushobore kuyahagararamo uzabidusufashe kandi tudusohoreze isezerano ry'uko natwe amazina yacu yahamijwe mu gitabo cy'ubugingo kandi tukazahagaranwa nawe nk'uko umugaragu wawe Daniel nawe yarangije urugendo rwe afite isezerano ryo kuzakangukira ubugingo buhoraho natwe data udufashe rwose iyo nshingano ntitezuke muri twebwe duhora tumugihe cyose duharanira ijuru twanga ikibi tukubaha mami twumva ko nta kindi twakora kitari cyo kukubaha no gukubahisha ibyacu byose bana natwe muri byose kandi dukomeze mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo dusaba kukwinginga amen. Mwese rero twari kumwe yabona turatuvuga kuri Facebook ndabareba mwese ndabifuriza rwose kugumya kugira ishya n'ihirwe n'ubushobozi mu byo murimo Imana y'ubuntu ivuge kubeza ibakomeze ubwo naho ubutaha.